Kuri Bukungu International Stadium, ni stade yo mu mujyi wa Kakamega hano mu gihugu cya Kenya, hari kubera ibirori byo gufungura ku mugaragaro imikino ya FEASSSA 2025. Ni imikino ihuza ibigo by'amashuri yo muri Afurika y'Iburasirazuba n'iyo hagati. Imikino y'umwaka yitabiriwe n'ibihugu bitandatu birimo u Rwanda, Kenya iri mu rugo, Uganda, Tanzania, hakaza igihugu cy'u Burundi ndetse na Cote d'Ivoire yatumiwe muri iyi mikino y'uyu mwaka. Muri rusange ni ubwa mbere hitabiriye abanyeshuri benshi, kuko imikino y'umwaka yitabiriwe n'abanyeshuri 4189. Igihugu cya Kenya kiri mu rugo akaba aricyo gifitemo abanyeshuri benshi, ko gifite 1797, hakaza Uganda ifite 1582, hakaza Tanzania ifite 484, u Rwanda rufite 262, Uganda ifite 46 ndetse na Cote d'Ivoire yasuzukiwe n'ikipe imwe y'abakinnyi 18. Kuri ubu ngubu rero amakipe y'u Rwanda ku munsi wa kabiri akaba yaje kwitwara neza, by'umwihariko ku ikipe ya CFJK mu mupira w'amaguru yaje kwitwara neza, itsinda ikipe ya Highway yo muri Kenya ibitego 3-1. Twaganiriye n'umutoza Mateso Jean de Dieu watoje iyi kipe, agaruka ku byatumye babona intsinzi. Mbo ukurikije yabaye umwaka ushize, urabona ko hari itandukaniro ry'ibi ngibi, kuko hano harimo abakinnyi beza, harimo abakinnyi bakiri batoya, harimo n'abatoza bari mu kuzamura urwego, ku buryo ubona ko biri mu kuba byiza cyane kurusha ibya mbere. Abanyarwanda bitege ku makipe yabo, cyane cyane ndavuga ya football kubera ko ariyo ndeba. Aya football yo ndabona nanjye nkurikije uko batangiye match y'uyu munsi n'izindi zizakina ejo, ariko ndahera kuri CGFK. CGFK nari nyihagarariye koko ndi kumwe nabo, ariko umupira bakinaga ubonaga ari umupira uri mu rwego rushimishije, bisaba gusa utuntu duto dukeya two kubakuramo kugira ngo banatugeze ku gikombe, kandi ibyo byose birashoboka nkurikije n'amakipe nabonye ya Uganda abiri. Urabona ko n'ejo tuzakina n'imwe muri zo, ariko birasaba ubwitange kugira ngo tubashe gutsinda. Cyane cyane muri aba bakinnyi bari hano ba football, hari ibintu bagomba kuhigira, hari ibintu byiza bagomba kuhigira, cyane cyane bitewe n'abakinnyi bandi bagiye guhura nabo. Urabizi ko tujya tuvuga ko ikipe z'Abagande ziri hejuru yacu, ariko mu mikinire yabo, nubwo dukina natwe nabo, ariko usanga ko nta kintu kinini baturusha. Icyangombwa cyabo n'ikindi cyacu dushobora gukora ni uko dushobora gukora ikintu kijyanye na development. Nidukora development nziza, mu myaka 3, 4, 5, 6 tuzaba dufite national team y'Abanyarwanda gusa, y'Abanyarwanda gusa bamaze kumenya football icyo ari cyo. Icyo rero nicyo kigomba twihutisha mu bintu byose turimo gukora, development ihere hasi. Urabona ko abana b'Abagande n'aba bana bacu bakina nabo baravuga bati barabyize koko, ugasanga umwana w'Umugande aho ahera, aho yahereye hasi, ugasanga arimo gukina umupira yigishijwe. Natwe rero nibyo tugomba gushyiramo ingufu, kandi biramaze kugaragara. Abakinnyi bacu match bamaze gukina, urabona ko barimo kuzikina bakurikije consignes z'abatoza. Mbona nk'ikipe yacu ya SFK yitwara neza igatsinda, avuga ati ibanga ni irihe? Kuri mwe wa mugani ni irihe banga uyu mwaka? Noneho navuga ngo iki cyahindutse? Bo ibanga ry'uyu munsi bakinnye, bakurikije consignes z'umutoza, kubera ko ahanini iyo bakina usanga bapfa gukina gusa byo gukina, ariko twabaganirije tubabwira ko bagomba gukina buri muntu poste par poste, hanyuma ukagira cyane cyane abataka bacu, kubera ko ni abasore bagumana ballon, iyo bapashije bagumana ballon. Ariko noneho Abagande twarebye match yabo, ari nabo tuzakina ejo, wabonye ko ibyo bakina ni ibintu biri mu mutwe, batangiye bakiri batoya, ugasanga umukinnyi aho ari niho bari musanze, ariko twebwe turacyahuzagurika mu guhagarara mu kibuga, ugasanga atari byo byiza. Ubu rero nibyo twatangiye kugira ngo tubashe kuhagarika mu kibuga. Twaganiriye kandi na Tobu El Tigra, ni umuhungu wa Patrick, nyakwigendera Patrick Mafisango, waje kwitwara neza muri uyu mukino anatsinda igitego cya gatatu, natubwira icyabafashije gutsinda uyu mukino. Mu busanzwe imikino ya FEASSSA aba ari imikino ikomeye, ariko urebye na match twahuye nayo uyu munsi ya mbere, bitewe n'urugendo twakoze, umunaniro n'iki byose, ariko ejo twabashije kuruhuka, twakinnye uyu munsi tumeze neza, byaduhaye nyine imbaraga, twabashije gutsinda umukino twitwaye neza. Gusa ikipe twakinnye nayo nk'uko twari tuyiteze ntabwo ariko yaje, ni twabonye nyine ni ibisanzwe, natwe dushyizemo imbaraga intego dushaka kugeraho natwe twayigeraho. Urebye performance yanjye yari nziza, ko ntabwo waba usimbuye ngo utsinde igitego performance yawe itabaye nziza nyine, bitewe n'uko wisanze mu mukino ndetse n'abandi rythme babasanzeho. Icyo navuga cyo ni uko n'izindi match nicyo nabizeza ko ari ukwitega ibyiza gusa. Birashoboka ko nta kidashoboka, kuko amakipe uko twari tuyiteze ntabwo ariko turi kuyabona. Rero nimba twabashe gutsinda ikipe yo muri Kenya 3-1, hari Abanyarwanda batumvaga yuko twabikora. Niyo mpamvu rero natwe twaje aha ngaha kugira ngo tubereke icyo dushoboye nk'abana b'Abanyarwanda. Rwose igikombe birashoboka ko twagitahana iwacu. Siyo kipe yonyine yo mu Rwanda yabonye intsinzi kuri uyu wa gatanu, kuko ikipe ya Philippe Neri muri volleyball mu bahungu yaje kwitwara neza, itsinda Gogo yo muri Kenya amaseti 3-0, mu gihe Kiburi yatsinze Marirene muri volleyball, muri basketball amanota 61-45. SC Mukungu mu mupira w'amaguru yanganyije igitego 1-1, mu gihe ikipe ya ETS yaje kubona intsinzi muri basketball, itsinda amanota 94-42. Mu yindi mikino rero yakinwe kuri uyu wa gatanu nanone, n'aho ikipe ya Petit Seminaire Virgo Fidelis yaje gutsindwa na Bukedia Comprehensive School amaseti 3-1 muri volleyball y'abahungu, mu gihe ikipe ya Adegi muri handball yaje kubona intsinzi nziza ya kabiri, itsinze Gombe Secondary School yo muri Uganda ibitego 33-30, ibona intsinzi ya kabiri, naho yari yatangiye itsinda Cote d'Ivoire ku wa kane. Mu mupira w'amaguru, undi mukino wabaye kuri wa gatanu n'uw'ikipe ya APR Rugunga yatsinzwemo na Gai Secondary School yo muri Kenya ibitego 2-0. Nice game, nice game, nice game. Nice game, nice game. Yeah. Encore. Mufira turebe match wigereye. Your body is like the rain. Your body is like the rain. Only kutoka alo. Countries in Kakamega Forest, which has different species, butterfly, kind of trees. His side, looking for Denison Otangolo. Iyi mikino ya FEASSSA izakomeza kubera hano mu mujyi wa Kakamega kugeza ku itariki ya 23 z'uku kwezi kwa munani. Igihe irahari kugira ngo byose izabikugezeho, uko amakipe yose yo ku Banyarwanda bitwara mu mikino itandukanye umunani, uko bayiserutsemo yose.